mu gitondo cyo kuri iki cyumweru itariki ya nyukwezi kwa gatandatu nibwo inkuru y'incamugongo yagiye ahagaragara bimenyekana yuko umunyabigwi n'umugabo w'umutima mwiza kandi ukomeye witwa Gisimba mutezi intare Damas yitabye Imana ni inkuru ibabaje cyane ku muryango we ariko n'abanyarwanda muri rusange kubera uruhare rwe rukomeye cyane mu kurokora ubuzima bw'abantu barenga 400 bahungiye mu kigo cye cya Gisimba Memorial Center. Muri iki kiganiro turanumva agace k'ubuhamya bwa bwana Gisimba uburyo yarokoye abantu bari bamuhungiyeho. Uyu mugabo yitabye Imana ku myaka 62 yagiye ahabwa imidari itandukanye irimo n'uw'umurinzi w'igihango yahawe mu 2015 na nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Uyu munsi rero reka tuvuge ku bigwi bya Gisimba mutezi intare Damas watabarutse ariko kandi izina rye rizwi cyane nk'iryatumye abantu benshi barokoka abandi bagira ubuzima. Ikaze kuri GGO. Inkuru yabanje kumenyekana bitanyuze mu itangazo ryasorwa n'umuryango we ahubwo abantu bamwe batangiye kwihererekanya ku mbuga nkoranyambaga nuko biza kumenyekana uko bwana Gisimba yatabarutse byanditswe mu itangazamakuru maze gucya. Inkuru ntabwo yashavuje abo yareze gusa nawe yahaye ubuzima yashavuje abanyarwanda muri rusange. Gisimba Damas yavuze kwa 15 y'ukwezi kwa gatanu mu 1961 yavukiye mu burasirazuba bwa Congo aho ababyeyi bari barahungiye mu 1959 yabaye umuyobozi w'ikigo cyita ku mfubyi cyo kwa Gisimba nyuma y'urupfu rw'ababyeyi be Pierre na Dansile. Ubwo rero nibwo Gisimba yatangiye kwita ku bana batari bafite ahandi hantu ho kujya. Umuco mwiza wo gufasha ni ikintu cyahoze mu muryango wabo guhera kera. Igitekerezo cyo gushinga ikigo cyo kurera imfubyi no kuzitunga cyavutse nyuma gato y'intambara ya kabiri y'isi. Muri iki gihe mu Rwanda hari inzara ikomeye cyane ya ruzagayura yanahitanye abatari bakeya mu Banyarwanda. Abo rero bari barimo n'abana Gisimba Melikiol akaba sekuru wa Gisimba Damasi wari umugabo w'umukristu cyane nibwo atangiye kujya yakirira mu rugo rwe abantu batandukanye habaga higanjemo abashegeshwe n'inzara cyane cyane abana batoya badafite kivurira. Uwo mugabo Gisimba rero yatangiraga kubashakira ibintu byo kurya n'ubundi kandi akagaburira benshi. No mu gihe cya nyuma y'inzara ya ruzagayura yari ikomeye gutyo yagomeje kwita ku bantu bababaye. Abenshi nababaga barabuze imiryango yabo aho yaratuye mu majyepfo y'u Rwanda i Butare. Mu 1976 ubwo Gisimba Melikiol yari amaze kwitaba Imana umuhungu we Pierre Gisimba yahise afata inshingano zo gukomeza kwita ku murage wasizwe na se akomeza kwita ku bana mu rugo rwe. We n'umugore we Dansile beretse urukundo abana benshi ndetse baranabarera. Urugo rwabo rwatangiye kuba rutoya kubera umubare w'abana wakomezaga kwiyongera mu ntangiriro z'1980 noneho bubatse inzu nini cyane izabasha gukwiramo abana bose babaganaga ari nayo yaje guhindukamo Orfelina. Pierre Gisimba nawe yaje kwitaba Imana mu 1986 hashize imyaka ibiri gusa umugore we Dansire Gisimba na waratabaruka. Bombi bapfanye ituze kubera yuko imirimo yabo yari isigaye yasigaraga ibavugira. Bari basize amaboko y'umuhungu wabo mukuru Damas Gisimba wabahaye isezerano yuko azakomeza kwita ku murage basize. Gisimba Damas inshingano ze yazikoze neza kurusha abari baramubanjirije. Nta mwana n'umwe yasubizaga inyuma. We n'umuvandimwe Jean François Gisimba batabaye ubuzima bw'abantu barenga 400 mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Abo bari biganjemo abana basigirwaga n'abaturanyi babo ba hafi. Byabaye ikimenyetso cy'umutima ukomeye cyane kubera yuko uwabaganaga wese baramwakiraga nta gutoranya. Nyuma y'ibihe bikomeye cyane bya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda abana bari muri iki kigo barahagumye mu gihe bamwe bari bategereje yuko bashobora kongera kubona imiryango yabo
cyangwa se abandi bantu bashobora kubitaho. Abatarabashije kubona imiryango yabo bo bagumye muri iki kigo kugera n'ubwo guverinoma y'u Rwanda yashyiragaho itegeko yuko abana bose bagomba kujya mu miryango. Iyo orfeli nayo kwa Gisimba yaje guhindurirwa imirimo inahabwa izina rishya rya Gisimba Memorial Center, aho yabaye centre irimo ikigo cy'amashuri abanza, ibibuga by'imikino itandukanye, aho abana bashobora guhurira mu rwego rwo kwerekana impano zabo. Mu buhamya bwatanzwe na Johnson Mutibagirana, umwe mu barokoke mu kigo cyo kwa Gisimba, yabwiye The New Times yuko ubwo inkuru y'ihanurwa ry'indege Habyarimana yari imaze gukwira mu gihugu cyose, ndetse ubwicanyi bugahita butangira ubwo. Ngo muri iki gihe Mutibagirana yari afite imyaka 9 gusa. Umuryango wari utuye mu Nyakabanda hafi y'umuhanda umanuka ujya Nyabugogo. Ku itariki ya 11 y'ukwezi kwa 4 1994, nyina wa Mutibagirana hamwe na nyirasenge nibwo bishwe. Nyuma se hamwe n'abandi bantu bo mu muryango nabo baricwa. Ubwo ari mu bwihisho yibaza icyo gukora, nibwo yumvise ikimeze nk'inkuru nziza yuko muri afaino yo kwa Gisimba ho hatekanye. Muri icyo gihe kandi amagana n'amagana y'abandi bana bari barahungiye, higanjemo abakira abana bato cyane. Ati amazi yari make, nta n'ibiryo bihagije twari dufite. Ibiryo byabonekaga twabihariraga abakiri bato, abakuru bo baryaga gake cyane. Mutibagirana yakomeje atanga ubuhamye bwe agira ati ubuzima ntabwo bwari bworoshye. Aferina yakomeje guhura n'ibibazo by'abantu bakomeje kuba benshi cyane, ibintu byagoranaga cyane kugira ikintu bagaburirwa cyangwa kwitabwaho mu bundi buryo. Ibintu ngo byarushijeho gukomera ubwo interahamwe zari zatangiye kugaba ibitero kuri yo Ferna, ndetse Gisimba nawe ubwe atangira guhigwa. Umuvandimwe we Jean-François Gisimba yigeze kubwira ikinyamakuru cya Decivel ati nk'iminsi 3 cyangwa se 4 mbere y'uko genocide itangira, twakiriye inkunga yari muri kontineri nini cyane iturutse muri Croix Rouge. Ati izi nkunga nizo twakoreshaga nka ruswa yo guhintera hamwe zabaga zije kutwica. Ati ibingibi byatumaga interahamwe tuzigumisha hanze, ntizibashe kumenya umubare w'abantu runaka twahishe. Kurokora abantu ntabwo byari byoroshye kugera nubwo nawe bashatse kumwica, ariko ahitamo yuko yapfana n'abantu ahishe aho kugira ngo abareke. Icyo gihe rero cyari igihe gikomeye cyane bica Abatutsi. Muri ibyo bikorwa igikorwa cyari kigayitse cyane, nasanze ngomba kugira icyo nkora ubushobozi buke nari mfite. Iki kigo cyari ikigo kirimo abana b'imfubyi, noneho nagomba kubarwanaho kubara abana banjye, abana b'igihugu. Ariko noneho kubera ko tuba dutuye hano Nyamirambo, ubu abantu bose ko bahise bakwirwa umushwaro wa buri wese ashaka kugira ngo akize abana be, akize umuryango we, nta hantu ho guhungira. Noneho baza abantu mu mitima yabo bahise bumva ko bagomba byibuze kohereza abana mu ikubitiro kugira ngo wenda babahishe mu bandi. Bumvaga wenda ari ahantu hari ikigo nyine badashobora gupfa kugihangana no kugitera, usibye ko n'ahantu byageze aho n'ahantu hamwe batinya. Ubwo rero abantu bohereje abana babo, abana ndabakira nyine, bavuga ati iyo si uriya muntu usanzwe ukunda abana ntabwo yakwanga kwakira abana bacu. Kandi umuturanyi turamuzi, benshi bari inshuti zanjye, abaturanyi tuba duturanye neza. Noneho banyoreza abana, abana barazi turihisha, ariko biranga biba bibi cyane, ibitero biraza bidutera. Noneho ageze hagati bikomeye n'abantu bakuru nabo bahungiramo. Nta kindi kintu rero nashobora gukora atari ukuvuga ni reka bibe ngombwa, niba ari ugupfa tupfane twese. Umunyamerika wabaga mu Rwanda icyo gihe witwaga Carl Wilkins nawe ngo yaje guhuza imbaraga no kwa Gisimba kugira ngo bakomeze kurinda abahigwaga. Bwana Wilkins
bivugwa yuko ari umunyamerika wenyine wasigaye mu Rwanda mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi. Nyuma y'uko icyemezo cyari kimaze gufatwa ko Gisimba Damas agomba kwicwa hamwe n'umuvandimwe we, nibwo bafashe icyemezo cyo guhungira muri kiliziya ya Saint Michel, ari naho yabaye kugira ubwo inkotanyi zafataga Kigali. Abahigaga abatutsi bo barufite imbunda, bafite amacumu, bafite ibikoresho byose byakwica nyine y'imihoro, imihiri nta mungano y'umwanzi nyine nuko bahitaga. Bumva ko bari bafite ibikoresho byose bishobora kwica. Ariko njyewe nta gikoresho na kimwe nari mfite. Bumva ko ari ukuvuga uti nibiba bibe, ariko bumva byari binateye ubwoba. Sinumva ukuntu njyewe nashobora kuba mfite abana, uzi kuba ufite abana tuvuge urugero. Muri abo bana harimo n'uwanjye ye. Ngavuga nti abana bose ni abanjye. Uzi kubona njye narebaga isura ukuntu abana bari bumfire mu maso, njye ndabasigaye maze iki ku isi. Ngavuga nti abaziranenge bapfe ndeba. Wibaze kugira ngo ubone umwana warize usa nk'aho wabyaye, warize ari agahinja, amaze kugera ku myaka icumi, cumi n'itanu, bamwica ureba, imbaraga zose uba waratanze ziba zimaze. Nasanga rero nta kintu, kandi nanone ukanatekereza baraziriki. Sinumvaga umuntu wica undi icyo amuziza. Umuvandimwe we Jean-François Gisimba niwe wasigaye mu nshingano za Luferna muri icyo gihe. Mutibagirana hamwe n'abandi bari barahungiye muri icyo kigo cyo kwa Gisimba ngo ntabwo bari bazi neza aho Gisimba Damas yari yaragiye. Mutibagirana n'abavandimwe be ngo bamaze igihe kigera ku byumweru bitatu muri Oferina yo kwa Gisimba, nyuma baza kuhava bahungira muri Saint Michel. Ubwo bageraga Saint Michel ngo nibwo bahabonye Gisimba bahita bamenya yuko akiriho, bariruhutsa. Na nyuma ya Jenoside, Mutibagirana n'umwe mu bana benshi bakomeje kwitabwaho na Oruferna yo kwa Gisimba, aho yaje kubona impamyabumenyi mu mategeko ayikuye muri ULK. Gisimba Damas afatwa n'abantu benshi nk'intwari y'umutima ukomeye, yakoze ibitari kubashwa n'abantu benshi mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi na nyuma yaho. Yitabye Imana azize uburwayi yari amaranye iminsi, asize umugore we n'abana bane yabyaye mu nda, ariko mu by'ukuri asize abana benshi cyane yareze, kandi kiremwa umuntu cyinshi mu Rwanda kimukesha ubuzima. Imana iruhukirize mu mahoro bwana Gisimba Damas.